jewe ubu ngubu n'amavuta Gitwaza yansize ndayisigururiye mu izina rya Yesu. Ndayishimiye yaravuze ngo abanyarwanda bajyaga baza gusuma imikeke ngo bari batunzwe n'imikeke n'amavo. So urumva rero hari igihe umuntu abura ashobora kuba amasamaki yo mu Kivu ndetse no muri iki cyaga cy'urwego rwa Nyabisiga tugabana n'u Burundi hano kuri Bugesera ndetse na Ngoma. Gitwaza yagiye kuvumba imikeke. None se urumva atari zo nyama ziri Burundi. Igute Apotre Mignone yateguriwe igiterane Bujumbura. Kohereza na protokole zose delegasi ikagenda yuriye indege hanyuma bagenda bakabafunga bakabirukana, barangiza bamwe bagafungwa abandi bakabirukana. Dogiteri Apotre Paul Gitwaza niwe bosi wa Kagara. Ndaje nawe ngo utwike wagerareje abanyamurenge. Korode buriya wakoze muri transfer wowe. Jewe na Gitwaza ninde muntu warukwiye kuvugira abanyamurenge ku rutundi. Gitwaza niba bari yaduyi nawe ugomba kuba yaduyi. Murabyibuka bo muri Zion Temple Authentic Business Club fitemo umugabane w'ibihumbi 400 by'amanyarwanda. Numvise ngo nabandi barayabasubije, nanjye muzasubiza amafaranga yanjye. Ubusa Gitwaza uri gisekera mwanzi bigezaho ujya gukeza umwicanyi. Uyu munsi ndiyaduyi wawe ntago tukivugana, waravuze ngo natatse ubwoko. Muri bwoko ki? Moraro haye neva kugira ngo arimbure abanyamurenge. Apotre Gitwaza moraro haye neva agiye kongera yicarira abanyamurenge noneho sasa. Jewe usanyarikira unsaba imbabaza pose. Se Gitwaza ko yagiye ibujumbura yahesheje Burundi umugisha n'igihugu cyose muri rusange bahesheje umugisha, kandi azi neza ko abanyamurenge biciwe mu Gatumba mu gihugu cy'u Burundi mu mujyi wa Bujumbura. Tuvuze ku Barundi, abanyamurenge baradututse, baratwihereza, barahamagara, baratuka, abandi bohereza za audio, abandi bagira gute. Twavuze ku Barundi, mwebwe Abarundi nimubeho neza, tugiye guhamagara Imana, si Imana ya injustice, ni Imana ya justice ihaguruka irenganura Abarundi. Wabyumvise? Imana ihaguruka irenganura iki? Abarundi. Ngaho babandi bo nyine babandi nibongera badutuke. Reka noneho njye nakubwiza ukuri, nanakubwiza ukuri. Mu bakongomani harimo ibigoryi ambahaye gukora nagaruke bantuke, tutapambana mpaka hadi. Reka ngusuhuze kwifuriza igitondo ciza wowe bukeye ndetse nawe bugorobye, kwifurize umugoroba mwiza bivanye naho uherereye. Amahoro y'Imana akomeza abana nawe muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abantu bose bumva runo rurimi tuvuga aho muherereye hose, ndetse n'abantu mwese mwadukandiyeho mwarakoze cyane. Imana ibaheze umugisha. Ngira ngo iyo video ya mbere na playinze ndakeka mwese mwayumvise mwanayibonye. Kumva ni kimwe no kubona ni ikindi, ariko mwabikoreye byose rimwe, urareba ukanumva. Mu by'ukuri ntabwo nzi ibintu by'amateka cyane, ariko sindi gito ku buryo ntamenya inkomoko y'izina umunyamurenge cyangwa se kavukire y'abanyamurenge. Reka duhere kuri uyu mugabo wita Pastor Claude, ariko ibyo akora bitamugaragaraho, nta n'imbuto yera mu bantu, dasa n'ikivume niko namwita, reka nabimwite gutyo ntacyo bintwaye. Indiscipline mbi cyane, umugabo utazumenya ko akuze. Nigeze kumva avuga ngo afite imyaka 50. Ejo bundi yakoze ikiganiro kirambabaza, ngira ngo wenda sinzi niba mwarakibonye, ariko ndakeka mwarakibonye. Ndi kubwira abumva runo rurimi tuvuga. Aje aho ngaho afata abanyamurenge arakandagira, ashira mu gitaka, akuramo, arasubizamo, arabakandagira, abavuga uko ashaka, abateraho commentaire uko abyumva, muri za mvugo ziwe zigira ikinyabupfura kimeze nk'ica abashumba b'ingurube, kuko abashumba b'inka bagira imvugo nziza. Aradutukaye, akora iyo bwabaga, atuka abanyamurenge ku rwego rubi. Ibyo ngibyo biratuza, ibyo bitutsi arabyihorera. None uyu Magashi nawe iwe si ubwa mbere utuka abanyamurenge, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa gatatu, sinkeka azanabireka. Aba batipe bombi ni abagabo bakuru, ariko
nabaye indisipurine ku rwego rwo hejuru. Ariko reka mbanze mbabwire akantu kamwe, ntabwo abanyamurenge ari insina ngufi. Abanyamurenge ni ubwoko bukomeye buvuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, niho iwacu. Kuba tutari iwacu ni ibibazo by'intambara twagiye duhura nabyo. Ndakeka nta gihugu na kimwe ku isi y'Imana kitigeze gihunga ibibazo byabaye mu gihugu cyabo cyangwa se intambara zabaye mu gihugu cyabo. Israel yonze imyaka 200, finale iragaruka irataha. Rero ibihe turimo by'abanyamurenge nibwo umuntu wese abafataho ijambo akavuga ibyo ashaka, agatuka ubwoko abanyamurenge, kandi ubwoko bw'Imana ntibuza butukika. Na Bibiliya ivuga ngo nta wavuma uw'Imana itavumye. Ibyo ngibyo reka ndeke kubitindaho. Mu by'ukuri Magashi wakoze ikosa rikomeye cyane. Mu minsi iri imbere uzatoragura amashashi, uzatoragura amashashi. Impamvu mbivuze ni iyi ngiyi: niba warasizwe amavuta n'intumwa Dr Apostle Paul Gitwaza, umugabo w'Imana, ukunda Imana, usenga Imana, utazuvogerwa mu bintu nk'ibyo ngibyo, akaba waragize umugisha akagusiga amavuta muri ico gitwe cawe kiza gisa n'ikiri vide, akagusiga amavuta, yamara kuyagusiga akakurera mu buryo bw'umwuka ugakura, ariko ukitera ukavuga ngo amavuta yagusize ngo urayasiguruye, wamara ukagerekaho n'amagambo yo kumutuka. Gutuka umukozi w'Imana sha Magashi ntago bizakugwa amahoro. Gutuka imfura nk'iyi ngiyi Apotre Paul Gitwaza, uyu mugabo kumuvogera ntago byakugwa amahoro. Ariko basha ninde bamaze ubwoba bundi? Ninde wabamaze ubwoba? Ubwoba bwanyu bwagiye ko mutagitinya. Magashi wagatutse ikigoryi nka Claude, uyu wita ngo ni wagatutse uyu yinzerereze. Ariko gutuka Apotre, yes baba we, urumogi munywa, ibintu munywa biba birimo iki kweri ko mutagitinya? Ndakubwiza ukuri, ntapo n'ibyo wavuze sinzi ko azanabimenya, kuko uri ikikise cyo kugira ngo uno mugabo agufateho umwanya ngo akumve ngo ibyo yamuvuzeho. Ya turabizi uri gushaka views kandi niko bimeze, ariko ntukayobere kuri Gitwaza. Reka. Ariko uyu mugabo uramuzi wowe, ntukamuyobereho nshuti yanjye. Uziyobera ku bicucu nka ba Korode, bano munganya ubwenge, bano munganya indiscipline, ariko gutuka umukozi w'Imana. Oya, ese content mwabonye zibinjiriza nizo gutuka abanyamurenge? Nizo mwabonye zibinjiriza? You never know, ejo ntawe umenya aho buza bwirageze. Urashobora kwisanga imurenge waje kuhasaba serivisi runaka, waje kuhakora akazi runaka. Isi irazenguruka, ikintu kitazunguruka ni imisozi. Hari umugabo nakunze muri Israel ngo bakiri mu buhungiro, umuntu wese waza kubatuka ngo bamubikaga ahantu bakavuga ati uyu nguyu turi iwabo karadutuka, kandi bano bagabo nabo barababaye imyaka 200 cyangwa 200. Rero uyu nguyu reka tumubika ahangaha, isi irazunguruka. Ejo n'ejo bundi ashobora kwisanga muri Israel, ugasanga ibyo yaje gukora, yaje kudusaba serivisi wenda imeze ukuntu runaka. Ibihe turimo sitwe twabihisemo, kandi nimba dufite abanyamurenge bamwe bitandukanye natwe, ntabwo tubakomera amashi. Turabizi ko dufite mutugara, ariko ntabwo tubakomera amashi. Ntabwo dushima imivugire yabo, niyo mahitamo yabo. Ntabwo dushima ibyo bavuga, ntabwo tubasapotinga. Oya, dore ko na bamwe imiryango yagiye ibamagana. Rero si ukubamagana ngo kubaca. Rero abantu nk'abo ngabo mwakabatutse, ariko mukareka gutuka abakozi b'Imana. Uritora ugahagarara ukavuga ngo
ariko ninde abamaze ubwoba? Ni ibiki munywa ubundi bituma mutinyuka abakozi b'Imana? Ntabwo watuka Apotre Gitwaza ngo bikugwe amahoro. Oya, nta mugisha wabona. Muza mutukana n'izi nzererezi munganya level y'ubupagani, y'ubundisipurine. Apotre Gitwaza kuva nabaho sindumva umuntu umutuka ngo bimugwe amahoro. Ntawe. Shaka views neza mutukana na Pastor Claude nabonye biza bikwinjiriza, kandi tuza tukureba iyo mutukana kuko mwembi muzamera nk'ibipfu. Kandi ikindi attention, abanyamurenge s'insina ngufi ni ubwoko bukomeye. N'abantu batagomba kuvogera uko mwishakiye, mumenyera uko mwishakiye. Oya, njyewe Magashi ndakwiyamye, Claude hwiniwe ndakwiyamye, kutumenyera no kudutuka uko mwiboneye. Byose ni ibiki? Uko nyine worora imbwa harya ni imbwa barayorora? Sinzi ukuntu bajya babyita. Mbarukorera imisiga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikosa wakoze uzagenda ukora ikindi kiganiro usaba imbabazi gutuka Apotre Paul Gitwaza. Kuko ntimunganya amavuta, nta kintu na kimwe muhuriyeho. Nta na kimwe. Aho yagera ntiwahagera. Speech yatanga reka. Ngo azagusaba imbabazi ayigusaba nkandese. Urinde wo uriga iki? Content creator aho bagiye uvogera abantu, umenyera abantu, utiyubaha, uri indiscipline, uri nk'ikigoryi kiri aho ngaho, ugatuka umukozi w'Imana gutyo. None ukamutukana n'izina ry'abanyamurenge. Kweri mwamazwe ubwoba ni kubundi. Ba content creator bagenzi banje mukunda ubwoko, mukunda n'abakozi b'Imana dufite bakomeye. Umuntu inzererezi nk'iyi ntikabatuke ngo turebere, ngo tubyumve duceceke. Oya, namwe muza mushiruka isoni mu basubiza. Ibi ngibi ni agasuzuguro, ni akamenyero kabi cyane. Njyewe byambabaje pe gukora ikiganiro uvugaho amagambo nk'ariya kuri Gitwaza. Oya, aho ngaho warengereye. Uzagenda usaba imbabazi nimba udakeneye kugira rana. Sawa gasopo kandi